Madine wahuye n'ibibazo bitandukanye ngira ngo mu byo wagiye umbwira birimo umbwira ko umwana wawe yitabye Imana ndetse akitabira Imana undi yariwe n'imbwa. Mu minsi yashize narwaje umwana ariko umwana ntiyanarwara bikabije. Umwana asa nkaho ananirwa guhumeka, ajya mvuga nti buriya yenda yarwaye imbavu, ise yahuye n'ubukonje bwinshi. Umwana umunsi wa kabiri nabwo ndabyuka mbona ntabwo ari cyane, ndabyihorera kujya kwa muganga. Noneho bugeje nka 2:00 z'umugoroba umwana atangira gusa nkaho nanone ahumeka nabi. Ndangije icyo gihe ndavuga mu gitondo, abandi mu gitondo ndazinduka njya kwa muganga. Noneho mu gitondo mvuze ngo ndazinduka njya kwa muganga, noneho maze kwitunganya nanjye ndahaguruka ndavareka mutunganye. Kiye kumutunganya mbona umwana ntago ameze neza. Noneho ndava icara mu ibase, urumva n'umwana w'imyaka 10 ariko nabonaga nta mbaraga afite. Ndabana icara mu ibase ngo ukarabye. Umwana nakucyaza mu ibase nkabona nicara, kandi ninjoro nari nicaranye nawe ameze neza. Muhagurukije mbona ntabwo umwana hasha guhagarara. Mukarabije mu maso mbona amaso nyine kwa kundi ubumbije amaso y'umuntu, mbona amaso ahise ahumiriza. Mpita muterura vuba vuba, numva umwana amanuye akaboko akankubiseho cyane. Muryamishije noneho nkoze ku maso ye ngo nyarambure, mbona amaso ntago ari kwemera. Ndambuye amaguru gutya mbona amaguru aragenda, njugunya akaboko gutya mbona amaboko aragenda. Numva noneho ntangiye kugira ubwoba. Noneho mpita mbura umuntu mpamagara mbwira umwana ni ngwino ndebera. Umuhungu wanjye araza ambwira ati mama yapfuye. Ndamubwira nti hoya hoya. Namukoraho nkumva igice cyo hejuru gutya arashyushye, igice cyo hasi kirakonje cyane. Wa musiramukazi ahita abwira abasiramukazi bandi. Abasiramukazi bambera imfura baba mama baraza barambwira ngo byarangiye. Sinzi ukuntu namworoseyeho gutya, numva umwana abaye nk'umuntu uhumeka umwuka. Mworosoro. Nahise mukubita umugongo ndiruka. Noneho numva ngewe sindi kubasha kugenda, nkajya ngera nkumva inkweto ziranyerera. Umuntu umumama umuturanyi wanjye ahita mumpekera mu mugongo. Ndirukanka turatega ku muhanda no ku bitaro. Mbangiye muri urgence bakimwinjiza, muganga aratangira aramupima, aratubwira ati umwana byarangiye. Urumva umwana w'imyaka 10 kongera noneho kongera ukamuheka. Ndongera ndaheka. Nta nubwo abaganga barambwiye ati heka wongera umujyane, byarangiye ntagiye n'umuntu kwishyuza. Ndongera ndaheka ndagenda. Kari sinigeze ntanirira na rimwe, ahubwo numvaga ntari kubyumva. Numvaga ko umuntu wese uri kumubona mugeje no mu rugo, nkajya numva umuntu wese ari kumbeshya. Ntago byabaho. Urumva hahise haza ambulance, abasiramukazi bazanye bajya gutunganya umurambo. Ariko uko bari kumutunganya, noneho uwo munsi wo kumutwara kuri brancard, numvaga nabasaba ngo ese mwamba bari yakarara ijoro rimwe. Numvaga ko muri iryo joro byanga bikunda atapfuye. Navugaga yenda ari bwongera akanguke akorore nkuko byari bisanzwe. None byo bisanzwe bibaho. Yagiraga ikibazo cyo guhumeka ariko kidatuma nanone asinzira birenze. Kajya nkunda kumubwira bizashira. Noneho tumaze kumugeza, bamaze gutunganya umurambo, mbonye imodoka imujyanye. Urumva nta musiramukazi ujya kwirimbi, yajyanywe n'abantu 2. Havuyeho umushoferi wa 3 n'abandi bantu 2. Niwo munsi narize mu buzima ntigeze ndira. Nakwicara
nkahita nibaza yenda arakonje, utuntu twose yakoraga nkajya nkumva. Ntago nigeze mbona ngo namukoreye ikiriyo, mba nibaza uko ndi bubigenze, sinjya ndyama ngo sinzire. Ubwo mbere y'uko apfa n'undi mbwa yari imaze iminsi imuriye. Niwe imbwa yariye se? Oya, imbwa yari imaze iminsi iriye umukuru. Mana yanjye. Imurya ahantu habi, handi nigeze kwicara ndavuga ngo ariko Mana nawe urarengera mu bigeragezo mpa urarengera. Samadi, imbwa yariye umwana hehe aho hantu habi? Imbwa yari yamuriye ku gitsina. Mana yo mu ijoro we. Aranakomereka cyane cyane, ariko mu gihe turi muri ibyo umwe arivuza n'undi nawe arapfa. Ese ubwo kugira ngo mu by'ukuri imbwa yegere umwana imurye ubugabo bwe, mu by'ukuri njye ntabwo ndi kubyumva. Hari imbwa zasaze muri no minsi, hari imbwa ngira ngo cyangwa n'iza mbwa ziba zaramenyereye, ngo njya numva bavuga ngo hari imbwa ngo zimenyereye kuba zasambanya abantu cyangwa zimenyeye kuryamana n'abantu. Nanjye nakubwira ngo ntabwo nzi ko byagenze. We yambwiye ko gusa imbwa yamwatatse imwirukankana, yakwikubita hasi imbwa igahita imukurura ipantaro igahita imufata ku bugabo bwe hose no ku mpande hose ikamuca ibisebe. Ni ubuzima butoroshye, ahandi ndyama sinsinzire. Kugira ngo nsinzire ari uko nkoresha utunini kugira ngo mbone ibitotsi. Nkabihisha umuntu uwo ari we wese ko nk'utunini kugira ngo mbone ibitotsi. Nkarwara umutwe udakira, kandi njya kwa muganga abaganga bakambwira ngo usibye kurwara stroke nicyo usigaje gusa. Ese Madi, meruka muri ibyo byose umutware n'ibiki n'abana, mbega ari umuntu wibereye iyo ngiyo, byibuze mu rupfu rw'umwana wawe umugabo wawe yaragusuye? Ntabwo yaje. Warabimumenyesheje se? Arabizi ariko ntabwo yaje. Nta muntu navuga ngo wigeze aza usibye aba basiramukazi, kandi nakubeshye nicaye ndavuga ngo isi yo ntaba umusiramukazi mba ntabawe nandi aka kanya, kuko nibo bantu nabonye bandwaniye ishyaka muri ayo masaha. Umuntu wese yamfasha mu gusoza ikiriyo cy'umwana wanjye, niyo mwaza mukicarana nanjye. Ikintu wifuza ari uko abantu bakuba hafi ugasoza ikiriyo cy'umwana wawe. Akariza TV show ni mu kiganiro byagenze gute. Yes, reka mbasuze kandi mbahe ikaze mwe mukurikira ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Turabakunda kandi tubifuriza ibyiza byose bituruka ku Mana. Turi kumwe n'umumama mwiza cyane ahangaha, ngira ngo harimo abamuzi n'abagiye kumubona bushyashya. Umumama n'umumama ufite inkuru mu by'ukuri ibabaje cyane. Ubuzima agiye acamo ntabwo bworoshye mw'abantu mwe, ariko n'umumama wihangana. Mu gihe rero ngira ngo muherutse kumwumva mu biganiro byacu twakoze mu minsi yashize. Reka tume ikaze nanone muri byagenze gute, atubwire uko byifashe muri ino minsi ya none. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Madine, nkuzi ku izina rya Madine, harya niko witwa? Yego. Madine, nyuma y'iminsi mikeya duherukana ku Kariza TV show, Madine wahuye n'ibibazo bitandukanye, ngira ngo mu byo wagiye umbwira birimo umbwira ko umwana wawe yitabye Imana ndetse akitabira Imana undi yariwe n'imbwa. Madine, mu nkuru yawe ko nzi ko twumvishije inkuru nyinshi, noneho byagenze gute? Ndabasuje cyane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku basilamu n'abasilamukazi
nitwa Madine. Nahuye n'ikibazo n'ubundi nsanzwe ndi umunyabibazo niko njya mvuga, ariko ubu ngubu nahuyeho n'ikibazo kirenze. Mu minsi yashize narwaje umwana, ariko umwana ntiyanarwara bikabije. Umwana asa nkaho ananirwa guhumeka, nkajya mvuga nti buriya yenda yarwaye imbavu, ise yahuye n'ubukonje bwinshi. Umwana umunsi wa kabiri nabwo ndabyuka mbona ntabwo ari cyane, ndabyihorera kujya kwa muganga. Noneho bugeje nka 2:00 z'umugoroba umwana atangira gusa nkaho nanone ahumeka nabi. Ndangije icyo gihe ndavuga mu gitondo, abandi mu gitondo ndazinduka njya kwa muganga. No mu gitondo mvuze ngo ndazinduka njya kwa muganga, umwana ndabyuka mu gitondo nditegura. Maze kwitegura navuye muri douche, nkajya numva nta mbaraga mfite, nkajya numva simeze neza, nkajya numva sinzi ukuntu umubiri wanjye umeze. Maze kwitegura ndavuga reka mubyutse aze mutunganye nawe nitujye kwa muganga. Noneho maze kwitunganya nanjye ndahaguruka ndavuga reka mutunganye. Ngiye kumutunganya mbona umwana ntago ameze neza. Noneho ndavuga icara mu ibase, urumva n'umwana w'imyaka 10 ariko nabonaga nta mbaraga afite. Ndavuga nticara mu ibase ngo ukarabye, byibuze ngo ukarabye igice kimwe ntitubone uko tugenda. Ndangije umwana nakucyaza mu ibase nkabona nicara, kandi ninjoro nari nicaranye nawe ameze neza. Ndangije iryo joro nabonaga ameze neza. Noneho muri icyo gitondo mvuze ngo yitegura ajye kwa muganga, mbona ntago umwana ameze neza. Mwicaje mu ibase mbona ntago abasha kwicara. Noneho ndangije numva ngize ubwoba, muhagurukije mbona ntabwo umwana ahasha guhagarara. Mukarabije mu maso, mbona amaso nyine kwa kundi ubumbije amaso y'umuntu, mbona amaso ahise ahumiriza. Harya yasanzwe arwaye? Ariko atarwaye iminsi. Noneho mbona amaso ye ahise ahumiriza. Amaso ye ahumirije, noneho numva ngize ubwoba, bitamuterura vuba vuba. Akora ibyo atarasanzwe akora? Bitamuterura vuba vuba, mushyira ku rutugu, urumva ni na mukuru asa nkaho andusha ibiro. Bitamuterura vuba vuba, muteruye vuba vuba mushyira ku rutugu, urumva ni umuntu mukuru ari na muremure asa nkaho anandushije n'ibiro. Numva umwana amanuye akaboko akankubiseho cyane. Ankubiseho akaboko cyane, numva ngize ubwoba, mpita muryamisha. Muryamishije noneho nkoze ku maso ye ngo nyarambure, mbona amaso ntago ari kwemera. Ndambuye amaguru gutya mbona amaguru aragenda, njugunya akaboko gutya mbona amaboko aragenda. Numva noneho ntangiye kugira ubwoba. Njya kugira ubwoba, amagara umwana wanjye mukuru, ndamubwira nti ngwino ndebere. Noneho mpita mbura umuntu mpamagara, mbwira umwana nti ngwino ndebere. Umuhungu wanjye araza ambwira ati mama yapfuye. Ndamubwira nti hoya hoya. Namukoraho nkumva igice cyo hejuru gutya arashyushye, igice cyo hasi kirakonje cyane. Ndangije nibwo nafashe uwo muhungu wanjye mukuru amwongerera umwuka, biranga. Mfata amazuru, mfata n'umunwa, biranga. Noneho amwongeye umwuka, amuhereza uwe, amuhumekera mu kanwa. Ari uwo muhungu wanjye mukuru bikora, amuha mu kanwa. Aratangira aragerageza ibintu byose tujya dukunda kubona abaganga bakora. Umwana mbona biranze. Hahandi nicaye mbiri cyuya, nkajya nkaraba amazi, nkajya ngira gutya nihanagura amazi. Numva sindi kubyemera, mbura noneho andi wicara ukabura n'umuntu n'umuhamagara. Mbura umuntu mpamagara,
uwo mpamagaye akambwira ibyo nkora nkambwira ibyo byose nabikoze byanze, uwo mpamagaye wese akambwira ati ubwo byarangiye. Ndamamagara umukecuru w'umusiramukazi ndamubwira nti rero fasha ngwino ndebera ibibaye. Arambwira ati sindi hafi ariko ndaje. Aje arambwira ngo byarangiye. Nkamubwira kuki igice cyo hejuru gishyushye se? Barambwira ati mworose byarangiye. Ndamworose. Fata telefone nashatsemo umuntu wese nkajya mbona telefone nahumye. Ndangije mu gihe maze kumworosa nta muntu ndi buhamagare, nta muvandimwe ndi buhamagare, nta muntu. Ndangije wa musiramukazi ahita abwira abasiramukazi bandi. Abasiramukazi bambera imfura baba mama baraza barambwira ngo byarangiye. Sinzi ukuntu namworoseyeho gutya numva umwana abaye nk'umuntu uhumeka umwuka. Mworosora. Nahise mukubita umugongo ndiruka. Noneho numva njyewe sindi kubasha kugenda nkajya ngera nkumva inkweto ziranyerera. Umuntu umumama umuturanyi wanjye ahita mumpekera mu mugongo. Ndirukanka turatega ku muhanda no ku bitaro. Mbangiye muri Urgence bakimwinjiza. Muganga aratangira aramupima aratubwira ati umwana byarangiye. Urumva umwana w'imyaka 10 kongera noneho ukongera ukamuheka. Ndongera ndaheka. Nta nubwo abaganga barambwiye ati heka wongera umujyane byarangiye ntagiye n'umuntu kwishyuza. Ndongera ndaheka ndagenda. Kari sinigeze ntanirira na rimwe. Ahubwo numvaga ntari kubyumva. Numvaga ko umuntu wese uri kumubona mugejeje no mu rugo nkajya numva umuntu wese ari kumbeshya. Ntago byabaho. Urumva kumworosa abasiramukazi baba barahageze nta n'umwe nigeze mpamagara. Baba barahamagaranye wa muturanyi abantu barahagera baba mama. Noneho gushaka icyangombwa cyo mu mudugudu ngo wemeze ko umuntu yapfuye. Abasiramu bajye kumushyingura. Cyakoze icyangombwa ubuyobozi bw'umurenge burakimpa bitagoranye. Arangije mu kukimpa nahise ngenda. Urumva hahise haza ambulance abasiramukazi bazanye bajya gutunganya umurambo. Ariko uko bari kumutunganya noneho uwo munsi wo kumutwara kuri brancard numvaga nabasaba ngo ise mwamba bari yakarara ijoro rimwe. Numvaga ko muri iryo joro byanga bikunda atapfuye. Navugaga yenda ari bwongera kanguke akorore nkuko byari bisanzwe. N'ubundi byo bisanzwe bibaho. Yagiraga ikibazo cyo guhumeka ariko kidatuma nanone asinzira birenze. Nkajya nkunda kumubwira bizashira. Noneho tumaze kumugeza bamaze gutunganya umurambo mbonye imodoka imujyanye. Urumva nta musiramukazi ujya kwirimbi. Yajyanywe n'abantu babiri. Havuyeho umushoferi wa gatatu n'abandi bantu babiri. Hahita haza undi muntu w'umushehe nawe barajyana. Urumva njyewe ntago nemerewe kujyayo. Tanongera ndatega moto ngaruka mu rugo. Ngarutse mu rugo nicyo kintu cyambabaje mu buzima. Naricaye nyine ntegereza ko bava kumushyingura. Nkajya numva ntago ndi kubyumva. Niwo munsi narize mu buzima ntigeze ndira. Nakwicara nkahita nibaza yenda arakonje. Utuntu twose yakoraga nkajya nkumva ku buryo ntago nigeze mbona ngo namukoreye ikiriyo. Urumva buri wese twavuye ku musigiti
abantu nyine baramperekeza tugera mu rugo, abantu baragenda, sinigeze mukorera cya kiriyo njya mbona abantu bakora cyiza, ukabona yenda umuntu bavuze ngo turamusezeye, njye ntabyo nakoze, ku buryo njya nifuza ko yego ndimo ndanabitekereza nkavuga ese nabigenza gute kugira ngo nsoze ikiriyo cye, kuko njye ntago nigeze, naramushyinguye ariko sinashoje ikiriyo cye. yego hahandi najyaga ntangira umuntu wagiye kumushyingura nkamubwire se basi we wabonye baramushyize mu gitaka neza? Umuntu akambwira ati wowe ntuzahangayike, ni umuziranenge twamushyize mu gitaka neza. Bugacya nkongera buri munsi nkirirwa muhamagara nkamubaza ese we wari uhari, warabirebye neza? Akansubiza ati se sinjye namujyanye? Nkamubwira hari igihe mba numva yenda ataragiye. Nkamubwira ese wowe iyo ureba basi ntabwo wamumennyeho ibitaka byinshi? Yego nigeze kwibaza, uwo muntu arambwira ati niko bigomba kugenda. Ariko ntabwo ndasoza ikiriyo cye, hahandi mba nibaza uko ndi bubigenze, sinjya ndyama ngo sinzire. Ubwo mbere y'uko apfa n'undi mbwa yari imaze iminsi imuriye. niwe imbwa yariye se? Oya, imbwa yari imaze iminsi iriye umukuru, mana yanjye, imurya ahantu habi, nabwo arakomereka cyane. Handi najyaga nibaza nkavuga ise, handi nigeze kwicara ndavuga ngo ariko mana nawe urarengera mu bigeragezo umpa urarengera. Samadi, imbwa yariye umwana hehe aho hantu habi? Imbwa yari yamuriye ku gitsina. Mana yo mu ijoro we. Aranakomereka cyane cyane, ariko mu gihe turi muri ibyo umwe arivuza n'undi nawe arapfa. Hahandi umwana yapfuye, hari umuntu w'umumama nzi komera, warabizi, handi natinye kumuhamagara nkavuga nti nimuhamagara aragira ngo ndi umutekamutwe, ndi umubeshyi, mpita mpamagara umukobwa we aho ari, Imana ijya imuha umugisha, n'uwo mubyeyi Imana ijya imuha umugisha. Umukobwa we ahita aza, asanga umurambo ntabwo barawujyana, umurambo uracyaryamye mu nzu. Ariko nyine navuga ngo ni ubuzima butoroshye, ahandi ndyama sinsinzire, kugira ngo nsinzire ari uko nkoresha utunini kugira ngo mbone ibitotsi. Nkabihisha umuntu uwo ari we wese ko nk'utunini kugira ngo mbone ibitotsi. Nkarwara umutwe udakira, kandi njya kwa muganga bakambwira ngo usibye kurwara stroke nicyo usigaje gusa. Abandi bati washatse umuganga. Hahandi umuntu ashobora kwicara nkashaka ikintu nari nkifite nkagishaka isaha yose nkakibura kandi ngifite. Hahandi mba mvuga ngo ndashaka gusoza ikiriyo cy'umwana nkavuga se nzahamagara nde, nzabwira nde? Urumva kugeza aho hahandi n'umuturanyi kuri bakavuga ati ariko uriya mudamu azasara. Yumvikana nshuti yanjye. Hahandi niherera nkarira nkikingirana, umuntu akajya agira ngo ntago mpari, abantu bakagira ngo ntago mpari, nikingiranye.
ariko nyine waza nkarenzaho nkakwereka ko nta kibazo ariko numva mu mutima ngiye guturika. Hahandi nshobora kunama gutya nkava imyuna myinshi, nkava imyuna nkahora ku tunini buri munsi, nkagura imiti, nkagira gute, ariko nyine handi nicara nkumva nkavuga ngo Mana wazamfashije nkarangiza ikiriyo cy'umwana wanjye, nkongera nkiha igisubizo, harya uzahamagara nde, uzabwira nde azagufasha. Ese Madi, meruka muri ibyo byose umutware n'ibiki n'abana, mbega ari umuntu wibera iyo ngiyo, byibuze mu rupfu rw'umwana wawe umugabo wawe yaragusuye? Ntabwo yaje. Warabimumenyesheje se? Arabizi ariko ntabwo yaje. Maskini. Ni ukuvuga nta muntu navuga ngo wigeze aza usibye aba basiramukazi, kandi nakubeshye nicaye ndavuga ngo isi yo ntaba umusiramukazi mba ntabawe nandi aka kanya, kuko nibo bantu nabonye bandwaniye ishyaka muri ayo masaha, aho nibazaga ngo ko umwana aguye mu nzu ndabigenza nte, afite igisubizo epfo na ruguru, ariko barahabaye muri ako kanya barabikora. Urabizi ko nyine abasiramu umuntu apfa ako kanya bagahita bamushyingura, kandi numvaga nabasaba ngo ese mwaretse nijoro rimwe akarara mu nzu, avuga ntiyenda nararamo buri buke yakize, kuko ntago numvaga ndi kubishyikira. Yego. Handi navuga rero umuntu wese yamfasha mu gusoza ikiriyo cy'umwana wanjye, niyo mwaza mukicarana nanjye. Ikintu wifuza ari uko abantu bakuba hafi ugasoza ikiriyo cy'umwana wawe. Ese uwo wariwe n'imbwa we yarakize? Nawe ntabwo arakira neza. Ntabwo arakira neza, ni bya bindi nyine bita ngo mbuze uko ngira. Ese ubwo kugira ngo mu by'ukuri imbwa yegere umwana imurye ubugabo bwe, mu by'ukuri njye ntabwo ndi kubyumva. Hari imbwa zasaze muri no minsi, hari imbwa ngira ngo cyangwa n'izambwa ziba zaramenyereye, ngo njya numva bavuga ngo hari imbwa ngo zimenyereye kuba zasambanya abantu cyangwa zimenyereye kuryamana n'abantu. Nanjye nakubwira ngo ntabwo nzi ko byagenze, we yambwiye ko gusa imbwa yamwatatse imwirukankana, yakwikubita hasi imbwa igahita imukurura ipantaro igahita imufata ku bugabo bwe hose no ku mpande hose ikamuca ibisebe, ku buryo nyine nagiye kumureba njyewe nsanga amaraso yuzuye gutya mu nkweto. Mbega navuga ngo ibintu byambayeho hari igihe nanjye mbitekereza. Mu gihe kimwe n'andi ntekereza nanjye ibintu bimbaho, nanjye ubwanjye nkagira ubwoba. Hahandi nshobora no kugira umuntu w'inshuti nkatinya kumubwira, nkabiceceka, nkabihisha, bavuga ntejo atazumva ko ari kubeshya, handi nicara nkatinya n'uwansura. Nkumva muri njye umuntu wese uri buze kunsura ari bumbwire ikintu kitamerera neza. Nkumva umuntu wese, nkumva mfite ubwoba bw'umuntu uri bunsure, ku buryo hari n'umuntu ushobora kumbwira ati nzagusure, rimwe na rimwe nkikanga, nkagira ubwoba bw'umuntu uri bunsure. Yenda nkari ibibazo mfite nkavuga ese nandi nsigaye ngenda nanjye ubwanjye nkabona ndagenda mbikandagiramo. Kera nigeze kukubwira ngo, urigeze kuvuga ngo inshuti yanjye ni agahinda, none naricaye ndavuga ntakako rwose kambwiye ko katazamva aho ahari. Andi hahandi ntashobora kuryama ngo nsinzire, mba numva ijoro ritakwira ngo ndyame.
kandi ngerageza kuvuga ngo sinywa ibinini ariko nkanga nkabinywa kubera mba mbona nirengagize nsinzire, kandi ricara nkavuga nti nanjye ejo ndumva ntekereza ko ngiye gupfa n'abo mfite nk'abasiga. Ariko navuga ngo nkeneye ubufasha bwanyu, nkeneye imbaraga zanyu, nkeneye abamba hafi nanjye nkasoza ikiriyo cy'umwana wanjye. wumva aricyo kintu uzumva kiguhaye amahoro kugira ngo umwana wawe ikiriyo cye ugisoze? Ese wumva hasabwa iki kugira ngo icyo kiriyo cy'umwana wawe ugisoze Madi? Numva ikintu cyatuma nduhuka mu mutima aka kanya nkoresheje ifoto ye nkasoza ikiriyo cye, numva navuga ngo kuko aho bamushyize ntago nahagiye, numva navuga ngo noneho ndaguherekeje neza. Handi ntago njye ngira urwangano rwinshi mu mutima, icyo umuntu ambwiye cyose muri njye ndacyakira. Keretse umuntu umwe nigeze kujya ngirira inzika kera wishe ababyeyi banjye, ariko nawe byaje kugeraho birashira. Ariko ubu nakubwira ngo niyo naba nkwanga inshuro 100 sinakwifuriza kubura umwana. Yego. Niyo naba nkwanga sinakwifuriza kubura umwana. Najyaga mvuga ngo ni iki kintu kiryana mu buzima, nasanze ari ukubura umwana. Kuko igihe cyose nicaye ndamubona, sinibagirwa kumuhamagara, amajwi ye sinyibagize, ahora mbamo nyine ku buryo nshobora no kwikanga ari buri kumpamagara. Ahandi mukumbura nkavuga ngo ese uba ahantu ari ntabwo akonje, imbeho imvura yagwa nkahagarara nkareba mu mvura nkavuga ese ubu imvura ntago yamugezeho. Handi njye nshobora kwicara nkamara iminsi 3 ntari narya, numva gusa numva nakwihisha umuntu uwo ari we wese, numva nakwihisha abantu, ariko nkavuga ngo ntago ndasoza ikiriyo cye, atangira kwifuza icyampa abantu banyicara iruhande. Yego, murakoze. Madi, polisana mwabantu mwe rero inkuru y'umama ni ukuri irarenze. Wenda sinzi uburyo umuntu yabivugamo, ariko ngewe bitewe n'uko mbizi nabyumvishije birakabije. Hari igihe umuntu abura uko asobanura inkuru ye kubera agahinda cyangwa se n'ibyo yaciyemo. Gusa uyu mama akeneye urukundo mw'abantu mwe, akeneye abantu bamuba hafi, abantu bamuhumuriza, abantu bamuhamagara. Kuri iki gihe nubwo utagira icyo ufasha umuntu ngo umuhereze uvuga uti mfite iki ngiki wenda ku butunzi, ariko byibura ukamuhamagara ukamugira inama ukamwereka urukundo, ni ukuri nabyo biba bihagije kwereka umuntu ko atari wenyine. Mureke rero dufashe uyu mubyeyi byibura icyo yifuza akigereho. Urumva ni umumama yabanye n'uwo mwana we w'imyaka 10, ni umwana wari ufite ubumuga, ariko yari inshuti ye amuba hafi mu buzima bwa buri munsi. Urumva muri icyo gihe cyose bamaranye mu by'ukuri yari inshuti ye. Ntabwo rero biba byoroshye mw'abantu mwe kwakira ibintu nk'ibyo ngibyo, none uhuye n'ibyo bibazo, undi ari mu bitaro yariwe n'imbwa, undi arapfuye. Mw'abantu mwe ababyeyi b'amama babibana, aba single mothers, ni ukuri ni abantu bakunda guhura n'ibibazo byinshi cyane. Mureke rero tumube hafi mw'abantu mwe, ndabinginze abakunzi b'Akariza TV show mwese ndetse n'undi muntu wese muri rusange, mwumve ko iki kibazo mukigira icyanyu, hanyuma rero Imana izabaha umugisha. Yatanga nimero ze za telefoni, umuntu wakwifuza kuba yamuha hafi ni ukuri akamushyigikira, kandi mumbabarire tuzabikore kuko turabishoboye.
tanga nimero za telefone. 078 71 45 66. Izo nimero rero ndaza kuzipininga hasi muri komenti. Amahoro y'Imana bane namwe, mwebwe tubanye namwe mu kiganiro tugisozanyije, ndetse nabo twagitangiranye tugisozanyije. Amahoro y'Imana abane na buri muntu wese, Imana yishimira. Ciao ciao, bye. Akariza TV show ni mu kiganiro byagenze gute.